Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe ndabasoje mwese abari mu nzu y'Imana nabazuje ijambo ry'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Amena tugire ku ijambo ry'Imana reka tubanze dusenge urakoze mwami Yesu kubwira ijambo duhaye ngwino utwigishe ngwino buri wese mwami ubwire icyo umugezaho kandi buri wese yunguke abafite ibyifuzo ndabasabiye kugira ngo buri wese mubone igisubizo kandi abarwayi bakize ndabingingiye kandi ndakwizeye mu izina rya Yesu amen tugiye kumva ijambo ry'Imana Imana impaye ijambo ryiza cyane n'ubundi ni ijambo umukozi w'Imana Mose yavuze aravuga ngo kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe ni ijambo Mose umukozi w'Imana yabwiye Uwiteka ni ijambo kandi ryerekana yuko Mose yarageze ahantu mu by'ukuri abona ko akeneye Imana kurusha ikindi gihe cyose noneho avugira ijambo reka tubanze usome aho ndivanye kugira ngo mwumve uko byari bimeze ni mu kuva gitabo cyo kuva igice cya 33 dore ku murongo wa 12 kugeza ku 13 umutwe w'amagambo uravuga ngo Mose yinginga Uwiteka kujyana n'Abisirayeli yerekwa ubwiza bwe Mose abwira Uwiteka ati dore ujye untegeka uti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti nkuzi izina kandi wangiriyeho umugisha nuko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo nkumenye mbone uko ndushaho kukugiriraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe mu ruhure ni ijambo ryiza cyane ariko rifite inyigisho ikomeye duhereye kuri Mose nk'uko mubizi mbere yuko haguruka mu Egiputa n'ubwoko bw'Imana Uwiteka yari yabanje kumukoresha ibitangaza kwa Farawo muzi ukuntu byagenze imbere ya Farawo inkoni ye induka inzoka nini cyane imiruti utiyoka tukundi twabakonikoni bari bakoze nabo icyo ni igitangaza gikomeye nayo cyerekana nyine ko Mose ashyigikiwe n'Uwiteka hanyuma kandi baje bageze ku nyanja itukura muzi ukuntu Uwiteka yaciye inyanja itukuramo kabiri bagatambuka Abisirayeli ibyo nabyo murabizi mu butayu muzi ukuntu byari bimeze ariko ahangaha Mose yageze ahantu yumva asigaye ari nk'aho ari we responsable cyangwa se ari we ushinzwe Abisirayeli nk'aho Imana itagihari Mose yageze ahantu yumva mu by'ukuri ari we usigaye ufite inshingano nk'aho ari we kamara ku bwoko bw'Imana kandi hariho Imana nyine y'ubwo bwoko Mose yageze ahantu yumva Imana yamurekeye byose ngo yirwaneho uyu munsi ndavuga ijambo rikomeye ahari abaryumva ni yenda abantu bakinijwe abakozi b'Imana bashaka kubyumva abantu bafite ukuntu bageze ahantu bafite experience mu bintu by'Imana bashaka kubyumva kurushaho cyangwa se abantu muri rusange abantu bakinijwe bashaka kubyumva ahantu hameze hatya hari undi wahageze Yesu yageze ahantu nawe yumva atakibona Imana Data
ndetse we rwose yavuze ati data data niki kikundekesheje Uwiteka ngohereza malayika ngo aze akomeze Yesu. Aha naho Mose mu buyobozi bwe yageze ahantu abona nkaho ari we muyobozi mukuru. Mose yageze ahantu abona ko ari we ushinzwe Abisirayeli gusa nkaho Imana itagihari, kuko yageze ahantu abona Imana yamurekeye byose ngo yirwaneho, kandi mu by'ukuri abantu ari abo Uwiteka. Ibi ni ibintu bikomeye cyane. Nk'uko yari amenyereye, yakunda kubona ibimenyetso byerekana ko Uwiteka amushyigikiye. Mose yakunda kubona ibyerekana yuko Uwiteka ari kumwe nawe, ibitangaza bigakorekwa, akumva ijwi, akumva mbese yuko Uwiteka ari hafi ye, ko mu by'ukuri Uwiteka ari we nyiringabo, ari we nyiri ubwoko, ari we ushinzwe Abisirayeli, ari we ufite ijambo rya nyuma, ari we uyoboye, ari we wa mbere mu kuyobora ibyo bintu, iyo gahunda yose. Ariko Mose ageze ahabona siko bikimeze, abona ahubwo mu by'ukuri Uwiteka yamurekeye gahunda zose. Mose abona asa nkaho yaretswe ngo yirwaneho, yirwaneho kandi hejuru y'ubwoko bw'Abisirayeli, ubwoko bw'Imana. Mose aravuga ati bigenze gute ko Uwiteka yamfata ajye nk'umuntu nka Mose, akaba ari igihe cyera mbese inshingano. Yumva ageze ahantu atumva impamvu Uwiteka yamurekeye inshingano zose, kandi ari umuntu, kandi adashoboye byose, kandi Uwiteka ariwe ushoboye byose, kandi Uwiteka ariwe wahagurukije ubwoko bwa Isirayeli mu Egiputa, kandi Uwiteka ariwe ugomba kumenya akantu kose ku bwoko bwa Isirayeli, kandi Uwiteka ariwe ugomba kuba responsable akanabyerekana na Mose akabibona. Ibi ngibi byatumye Mose agira ikibazo mu mutima we, aravuga ati Mana, ni gute wandeka nkumva ari nk'aho ari jyewe ufite inshingano zose kuri ubu bwoko? Ni gute wa habaho igihe usa nkundeka nkaho ndi igitangaza, nkaho ndi kamera, nkaho nshoboye ibintu, kandi mu by'ukuri uzi ko ndi umuntu ubuntu, hari ibyo ntashoboye, kandi ko ni ubwoko mu by'ukuri atari ubwanjye ahubwo ari ubwawe? Aravuga ati wibuke ko aba bantu n'ubu ndeka nkikoreye ibibazo byabo byose, umenye ko abantu utari abanjye, abantu ni abawe Uwiteka. Ntugomba kundeka ngo mbese nse nkaho nirwariza, kandi hejuru y'abantu bawe. Finalement abantu ni abawe, ntabwo ari abanjye. Uzi n'ukuntu nyine abantu batacaga Mose umutwe, bakamusuzugura, bakamunegura, bakagira gute ibintu byose bimunaniza bishoboka. Mose avuga ati no, ibi ndumva bigeze ahantu nanjye numva ari umutwaro noneho. Ni gute Uwiteka utafata mu ntoki, utafata inshingano z'aba bantu mu ntoki zawe ko ari abawe? Ni gute wumva ko njyewe Mose ari njyewe wagukorera umutwaro w'aba bantu, nawe bakunaniye, kandi uri Imana, njyewe ndi umuntu? Kugira Imana ntihakabanga yenda mbibiye, ariko ndibwira ko mu kazi Imana hari igihe ikureka ugasa nkaho, kandi kuko ibyo mvuga mu byumve, mutega amatwi neza mu byumve, ntabwo iba ikuretse burundu, ntabwo iba ikuretse rwose byo kureka. Ariko hari igihe Imana ikureka ngo irebe ukuntu wirwanaho itagufashije. Yenda ntibitinda, niyo mahirwe yacu, ntibitinda cyane ariko hari igihe Uwiteka akureka ngo arebe ukuntu wirwanaho itagufashije, irebe ukuntu wowe ubwawe ukemura ikibazo itagufashije. Ndavuga Uwiteka atagufashije, hari ukuntu Uwiteka ajya akureka ukaba responsable w'ubuzima bwawe mu gihe runaka. Abaribo dufite ni ikibazo kinini cyane. Icyo gihe hari igihe Uwiteka akureka, ariko ntabwo akuretse burundu, akareba ukuntu wirwanaho, ukuntu utekereza vuba vuba, ukuntu wabigenza, ukuntu ushyira mu bikorwa bimwe na bimwe, amagambo ushobora no kuvuga. Yenda muri icyo gihe ibyo byose Uwiteka akasa nk'ukureba, nk'ukurebera kure gatoya ngo arebe ukuntu nawe ibyo bintu bisohokamo. Uwiteka ajya atureka rimwe na rimwe
ariko ataturetse burundu kugira ngo arebe uko twitwara mu bibazo binibi arebe uko duhagaze kandi nako burya abadukuze hari igisiga kimwe bajya bavuga ko nge ntabwo nabibonye ariko bajya bavuga ko ibyana byacu bitangiye ku gukura ho gatoya bigeze ahantu runaka bibasha kuba byaguruka icyo gisiga kigakurya kikabirekura noneho ibyana bikirwanaho ari ubwa mbere bigiye kuguruka icyo gisiga cya nyina yabyo kikareka ibyo byana bigasa nke nako sobreka ikabireka bigahanuka bikamanuka kugira ngo irebe ukuntu byirwanaho ariko nyina wabyo abagira ngo ibyo byana bimenye byige kuguruka ubwabyo n'amababa yabyo noneho ariko icyo gisiga nyina wabyo ibyo byo byana byacyo nyine nyina ababicungira hafi ku buryo ikinaniwe kuba cyakwirwanaho vuba vuba nyina yihuta vuba vuba ikagifata kujya kitagwa hasi kigapfa ariko nta mutegeze icyo kibwana icyo cyana cy'igisiga iyo kiri kuguruka ubwa mbere kitari gisanga kibizi mwumva ukuntu biba bimeze kiba cyumva kigushishyano kiba cyumva kimeze nk'aho cyanzwe na nyina ariko ntabwo siko biba bimeze ahubwo nyina bagira ngo kitoze kuguruka ubwacyo n'amababa yacyo ariko nyina ibigicungira hafi kugira ngo nikigira ikibazo mu kuguruka mu kubyiga nyina yihute vuba vuba igifate cye kugwa burya uwiteka nawe ajya tureka mu gihe runaka kugira ngo arebe ko tuguruka n'amababa yacu ariko ntabwo abakuretse abagucungira hafi kugira ngo yihute vuba vuba agutabare mu gihe abona uri kuguruka nabi mu gihe abona utabashije kubimekinga utabashije kubigeraho Uwiteka ajya tuba hafi muri ibyo bihe ubwo rero Mose ahangaha yarageze ahantu nawe yumva ari kuguruka n'amababa ye kandi atanabishoboye yenda mu by'ukuri cyane ariko Uwiteka yari hafi ye kugira ngo amufashe muri iki kibazo ubwo rero Mose muri iki gihe bimeze gutyo nibwo yabwiye Uwiteka ati kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe no kuvuga ngo wandetse ngo nyobora aba bantu wandekeye ibintu byose wandekeye inshingano zose kandi urabona agenda uwo muntu uri imana niwe ubishoboye nawe bahagiye bagusuzugura none ndajya nkwibutse yuko ubu bwoko si ubwanjye n'ubwawe ugomba gufata inshingano ukaza ukayobora ubwoko bwawe ntabwo ari ukwivumbura Mose yagize ahubwo harimo ikintu cyo kwerekana ko mu by'ukuri Uwiteka nyine akwiye kugira vuba akaza agakomeza inshingano ze kuko niwe mu by'ukuri wari ubashije kuko Uwiteka niwe nyine muyobozi ubishoboye kuko afite n'ubushobozi bwose nyuma rero y'ibingibi byose byo kumva umuntu asa nk'uwaretswe ariho Yesu yavuze ngo niki kikundikesheje nyuma y'ibingibi bimeze gutya Mose navuga ati umenye ko ubu ngubu ari ubwoko bwawe hari igisubizo kiboneka nyuma kuri Yesu Uwiteka yohereje cyangwa se Imana Data yohereje marayika vuba vuba ngo aze akomeze Yesu Yesu abashe gukomera nyine akomeze urugendo rwo kumusaraba afira abantu kuri nk'icyamuzanye kuri Mose rero ho ngo Uwiteka yamushubije ati ubwanjye nzajyana nawe mu ruhure Uwiteka yongeye kubwira Mose ati humura rwose ariko aya magambo yingasoma gutya mpita numva ko Uwiteka yabonye ko ibyo Mose avuze harimo ukuri kuko Uwiteka ntabwo yari avuga ngo kuki umbwiye gutyo Mose kuki uvuze ayo magambo ahubwo yavuze ati ubwanjye nzajyana nawe mu ruhure noneho kuvuga ngo Uwiteka yo yabonye ko ibyo Mose avuze harimo ukuri koko Mose atari ukwiye kwikorera ibibazo by'Abisirayeli kuko ubwoko mu by'ukuri n'ubwo Uwiteka abona ko ibyo Mose avuze ari byo aravuga ati ubwanjye nzajyana nawe urumva aramuhumurije ati wari utangiye kubona kuri wenyine ariko siko bimeze ahubwo nzajyana nawe kandi nkuruhure aho uzabona bikomeye ntugire ikibazo nzaba ndi kumwe nawe kandi nkuruhure
ngo mbese humura nta kibazo uzagira nzajyana nawe kandi aho unaniwe mu ruhure aho ufite ikibazo enze ngufashe iri jambo rije rije mu gihe bamwe bashobora kuba bafite ikibazo cyo kumva baretswe harabumva baretswe mu burwayi bwabo bakavuga bati turarwaye ariko turakijijwe ariko Uwiteka ntabwo twitayeho bakaba bavuga nka Mose bageze ahantu mbese babona ko basigaye bonyine basigaye batitaweho oya Uwiteka bitayeho n'ubundi mu burwayi bwabo hari abafite ibibazo bitandukanye mu kazi kabo bakabona Uwiteka atari mu kubafasha atari kubakemurira ibibazo bafite mu tuzi twabo humura ntabwo mwaretswe ahubwo Uwiteka ari kugira ngo mugire icyo mwiga muri icyo gihe mwumva musa nk'abaretswe niho mwiga Uwiteka twigishiriza mu bigeragezo Uwiteka twigishiriza mu ngorane ducamo Uwiteka twigishiriza mu buzima bugoranye tugenda tunyuramo Uwiteka twigishiriza mu bintu bitandukanye ducamo kandi tubona bitugoye Uwiteka ni uko yigisha ni uburyo bumwe mu buryo Uwiteka akoresha yigisha abana be ntabwo muba mwaretswe ntabwo Uwiteka yakureka kandi ari waguhagurukije ahubwo Uwiteka abagira ngo ugire icyo wiga Uwiteka agira ngo agukuze Uwiteka agira ngo ugire icyo unguka mu bugingo bwawe Uwiteka agira ngo ukure mu myumvire y'umwuka Uwiteka abakugiriye neza ku wowe ntubyumve kandi ahandi naho tuva n'amakamba iyo tubyitwayemo neza birangira tunesheje kandi tukabishyurwa amakamba akomeye y'igiciro cyinshi mu bwami bw'Imana iri jambo rije kugira ngo rifashe abantu barimo kubona bari mu buzima bugoranye bakumva basigaye bonyine bakumva Uwiteka atakibitayeho oya Uwiteka bitayeho Uwiteka bacungira hafi Uwiteka ntabwo ari kure yanyu nubwo mukubona musigaye mwenyine mubona mutacyumva nijuru ariko siko bimeze burya Uwiteka ari gucungira hafi ibyo uri gucamo kugira ngo mu gihe gikwiriye aseruke n'ubundi ubone ko ntawe yari yagiye n'ubundi ariko mu gihe bikimeze gutyo mu gihe hagombaga kubaho kwiheba mwikwiheba mwicika intege mwikwitotomba mwikumva ko hari icyahindutse mwikumva ko Uwiteka yabasize aha atakibitayeho Uwiteka bitayeho ahubwo hari icyo ashaka kubigisha Uwiteka bitayeho ahubwo yagira ngo rebe ukuntu mwitwara mu bibazo kuko Uwiteka burya ajya tumenya neza ibyo tugeragezwa Uwiteka ajya tumenya abo turibo neza ibyo duca mu bikomeye Uwiteka ajya tumenya neza iyo duca mu bintu bishyashya bije mu buzima bwacu Uwiteka ajya tumenya neza iyo tubona dusa nk'abaretswe Uwiteka ajya tumenya neza iyo wumva atakitaweho buryo Uwiteka niho akwiga neza kandi abenshi ahangaha niho babona n'amakamba kuko Uwiteka avuga ati umwana wanjye niyo mweretse ko ntahari kandi mu by'ukuri mba mpari ariko yitwara gutya kandi akabisohokamo neza ndabifuriza rero gucamo byo mucamo uyu munsi neza ndabifuriza gukomera ku munsi mubi ndabifuza gukomera mu gihe mubona musa nk'abaretswe ntabwo mwaretswe oya ndabifuza gukomera mu gihe kigoranye ndabifuriza kuba abantu b'intwari mu gihe mubona ko muri mwenyine ntabwo muri mwenyine Uwiteka ari kumwe namwe ahubwo asa nk'ubihishe kugira ngo abige neza ariko ukuntu mwitwara muri iki gihe kimeze gutyo Uwiteka abari hafi yacu ntaho aba yagiye kandi Uwiteka watangije urugendo ni nawe uzatubashisha kurusohoza tujye gusenga Imana ndajya ngo uyisuzume urebe niba aho uhagaze uyu munsi hameze nk'aha Mose cyangwa se hameze nk'aha Yesu ukaba ugira ngo Uwiteka ntiyitaye ku byawe oya Uwiteka yitaye ku byawe ahubwo arashaka kukwigisha arashaka kureba ukuntu witwara muri ubwo buryo ari kureba ukuntu witwara muri ubwo buzima ugezemo Uwiteka ari gushaka uburyo akwiga neza ari ukuntu uhagaze ukaba umeze nka cya gisiga cyarekuye mu kiguruka n'amababa yacyo kikwigaye ko cyaretswe na nyina ariko ntabwo aba yakiretse ahubwo nyina aba gicungira hafi kugira ngo agifate mu mababa ye
mu gihe cyane kitabashije kuguruka neza. Uwiteka ajya kureka kuguruka n'amababa yawe kugira ngo rebe ko wagerageza kuguruka, ariko ntazatuma ugwa, ahubwo aba ari hafi kugira ngo agufate mu gihe urutse nabi, mu gihe utari kubasha gukoresha amababa yawe neza mu kuguruka kwawe. Tugiye gusenga Imana kugira ngo Uwiteka abe mu ruhande rwacu n'ubundi akomeze abone natwe mu rugendo turimo, kandi abafite imitima isa nk'ihungabanye, isa nk'iyihebye, isa nk'iyumva ko yatawe, ntabwo ariko bimeze. Uwiteka ari kumwe natwe, ahubwo abagira ngo atwigishe, kandi mu gihe gikwiriye araza agakomezanya nawe nk'uko byari bimeze. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo, turagushimiye. Aha ni mu bwoko bwawe, hari bamwe bumvaga batangiye kumva ko baretswe, ariko ntabwo baretswe, ahubwo hari icyo uri kubigisha. Kandi tuzi yuko dushingiye ku ijambo ryawe, nk'uko wabwiye Mose uti nzakomezanya nawe n'ubundi kandi nzajya nkuruhura aho bibaye ngombwa hose. Nk'uko wabwiye Yesu uti nk'uko Yesu agutakiye cya gihe avuga ko asigaye wenyine wohereje mareka akamukomeza, ibyo bihemeze bityo Mwami ubwoko bwawe ushobora kuba arimo gucamo uyu munsi. Ndakugira ngo ukomeze ubwoko bwawe, bumve yuko ntaho wagiye, ahubwo ko ugiye kuza ugakora ibyo bakeneye, bagukeneyeho byose, kandi bakagubwa neza, kandi bagakomeza urugendo nk'uko byari bimeze hamwe nawe. Byambaje mu izina rya Yesu, amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu, amen. Yesu niwe shuti yawe.